Igitabo. Uyu munsi ndashaka ko baza umuntu wese turi buhure. Moto ahagarara. Mbese wangejeje ku kibanza. Ikibanza se? Hariya ni icyatanu. Cyatanu yose. Atangahe? Ntabwo nakurangiza sense. Ako nawe ugakoresha, uzi ko nawe wari wagira ngo abagenzi b'iminsi uko bagenze. Si kuki abantu ba sipiro musigaye mukabya? Oya oya, nta bya sipiro. Sipiro ari turi gukora akazi nkayo. Umva se. Nese ndaguhangaye. Gira reka nguce cyane basi ngutware. Utari Wagiye cyatatu. uca amafaranga utagendeye ku isura y'umuntu. Wiga ufite amafaranga mwana. Nese Amafaranga si uyasomye hehe uyabonye? Akira nguce cyane se ngutware. Wapi kabisa. Ujye mu kazi dore ndabona nawe. 700 urayafata. Oya 700 wapi? Kuko ibibazo umuntu wasanze gucikanya motari Mwese muri 100 100 muhanda 100. Nabuze undi motari, niwe mumotari mbonye wantwaye kuri 700. Ibibazo mfite ntabwo zibimbayeho. Ibiki se? Abagenzi musigaye muhemuka, ariko buriya nanjye kankwereka, nanjye ngiye kwiga ubuhemu. Si urebe umugenzi mugeze ari haruguru ufite muri cya gipangu ubona ngo arinje ngo araje ngo aragaruka, sibyo? Ntabwo yabonye ko nukutambuye n'umwe yaragunda. Ibyo bintu ngiye bireke, mbwira amafaranga tuvuganye niba bikunda untware nigendere. Umukobwa ukuntu yari mwiza we. Motari ndashaka kugenda, mbwira niba bikunda. Gusa narebe, ariko nanjye nzajya nihorera, icara mwicira icyatatu narebe. Oya cyatatu wapi kabisa. Nizimani. Mubwiye 700 niba bishoboka umbwire cyangwa bidashoboka. Basishyiraho 100. Ariko 100 ryiki? Nayo yaho mva arayakwiriye pe, arakwiriye ayo ngayo. Ahubwo mbwira niba uri ready tugende. Ako nawe tekereza habura ukuntu hareshya 700. Mani niyo mafaranga bahagendera. Basi ka tugende, umuriro ndakoresha hano. Sibyo? Iby'umuriro Abari wowe wishyura. Ese ndishyura umuriro ndi motari? Igiciro cya hariya ni 700 tugende. Ahubwo nguhaye menshi ya 500. Ntigeze ngo ni wa muntu ukingusha abantu, ariko narebe nanjye nzakwereka, nanjye kuba umugome. Tugende 700 wayemeye. Ako 700 icara turabivugana, ntabwo turananirana. Ntabwo njya naniranywa n'abakobwa rwose, humura. Humura. Motari utaza kunyaka amafaranga arenze 700. Nubwo mfi oya tugende. Nese twanisha kuntu tubikomfuremo. Jyaho karabaye ko kagwaye parariza. Jyaho vuba vuba. Akuze wagiyeho neza mwana. Nese urakomeye ubundi. Icaraho mwana. Wariye se? Icaraho. Ariko sha uri mwiza. Ngo unyumvishe. Ngo 700 nawe ubwo wenda gwa 500. Reba baba mayi. Reba imbere motari. Icaraho sha, icaraho tugende. Ese wagira kurangara? Ugiye ku kibanza. Ku kibanza. Kandi untware neza kabisa. Ndagutwarira 700 ndagaswe. Ubwo yabaye 500 kubera ibyo rari mbona ufite. Oya ntabwo mfatira ari njyewe. Njye mba ndi mu kazi mwana, ngenda girira ari giki. Tugende ubwo ni 500 kandi ndizera wayemeye. Kuri kwiyumvira. Oya tuka tugende narira. Tugende. Se kutagenda motabi. Oya nawe kangakupure humura. Twe ko hari ukuntu nyene system isigaye. Cyangwa nta muriro ufite. Oya muriro ndawufite. Usi 53 nako kazi. Tugende rero. Oya nayo sugakabye. Sugakabye Mbese uri rwose. kuzinga iki? Oya humura aka naka system ukuntu, sibyo? Ese kuri sipiro nta kintu ki. Oya humura ariko. Ibyo bya sipiro bikwiye ko sipiro yo moto ikutwara abagenzi neza, ari sipiro yo moto. Najye na rimwe ndumva sipiro abuze ikibazo umuntu ayiteze. Ah cha cha byihorera. Ose sipiro. Ese kuri kunzunguza motari. Ese wowe mani Wari n'umwana mwiza rwose ngewe hano ko twabigenza twagenda tuyakura. Motari ukunkora ahubwo ni desi. Baba mayi. Sizaye 700. Ubwo zibaye 500. Tukigera mu rugo. Ubwo se gukora iki? Aho mungiye kunyeza niho ngejeje. Abanyakigare bari. 500 urumva niyo tugiye kugendera. Umva se. Ukora hano wese ajya ungatisha ngo uyu ujye kugura ibiki, ujye kugura iki, ujye kugura presidence, ujye kugura ibiki, mbabarira. Se moto ko utangiye gutera itiku Oya, oya urama 1000. Ntabwo byakunda, ntabwo byakunda izina ry'Imana, ntabwo byakunda urama 1000. Nta n'imikino mfite ngewe. Cyane se cyane abakobwa ntabwo gihaye. Wimu ndabiziga mwe ndabazi. Nundushye twabivuganye kuri moto. Iyo mikino ujye uyivana hano mu kazi. Amafaranga twakabonye. Baranakwemeza, njye mba Aho kasi. washyira. Ndakuraho inote y'1000. 1000. Twumvikane. Gira vuba. Tazana ibintu byo habyo. Kuraho 500, nari nakwemereye 700, kugera hariya ni 700. Uri kunyumva neza? Ndi kukumva. Uri kunyumva? Ndi kukumva. Kunkoraho twavuze ko Yego ye. ugata desi. Yego ye. Wakoraga ahangaha, wari uzi uri gukora kuri ibi. Yego ye, none se uko nakoze hano nakuyeho iki? Wakuyeho iki? Nakuyeho icyo? Wakoreraga kubonera iki? Ibibazo gusa. Ahubwo ngarurira vuba. Oya, va kuri moto, va kuri moto ngugarurire. Wiki? Va kuri moto ngugarurire, kandi zana na kasike yanjye, nzere ko ufite kasike yanjye. Oya. Zana ngugarurire ariko. Byashoboka mota. Oya, ntabwo byashoboka nanjye. Ngaho urumva, ndakuramo kasike yawe, urumva? Ako se wambaye kasike yanjye, ngiye ko nagutwaye tuburanye mwana. Motari, mereza tudashwana kandi. Oya, ntabyo gushwana, humura. Njyewe reba nkatishije hariya, si ibyo agiye kureba niba agiye kumupitasiyo Kasike ndeba igura? Kuba nagukozeho nanjye wankoraho. Kasike mama hora. igura angahe? Nje ndikukubaza, garurira. Ndakugarurira, itonde. Wowe ma kasike ngugarurire, ndetse kuri kumfatira. Kuri kubika amafaranga utanga. Ndetse sinagiye kukugarurira, wowe ngarurira, singiye kukugarurira, wowe ngarurira nare. Ngarurira ndawe. Ndetse ndakora mu mafaranga uri kundeba, wihave yikora yitirukanka. Ngaho ngarurira basi, ntabwo Nyine ma kasike ngugarurire. Sindi kureba amafaranga yawe. Ndetse uri kumfatira ubu umuntu utaha. Ngaho meza nanjye amafaranga, ndaguhereza kasike ungarurire maze nguhereze. Nta nubwo wakwiyubaha ahantu buje ubuse, niba basohotse bakumva uri kuburana na motari, muri kuburana ngo nakugarure, nakugarurire. Motari, winesha umutwe, ngarurira amafaranga. Ntabwo nanze Ugende. kukugarurira, kandi nanjye winesha umutwe, kandi mvuye kuri moto nkagashyiramo agatapura kaba kayima kagaramye hasi, wambaye kasike yanjye ko manuka ariko iyo Ma amafaranga nigendere. Ese nakwimye amafaranga yawe? Kutayama, ngarurira. Zana nyine, uzana kasike. Se ko mushaka kubimba? Wakwinjira utamfatira mwana. Nagufatira, ahubwo wowe ushaka kumfatira, nakugaye amafaranga. Nyine wamaye amafaranga ngayo. Ngarurira nyine. Ese ko naguye kasike naguye dufatiranye mwana, uretse kunduye, kandi njye naguhombagura n'ubundi, njye ntabwo ngera ahantu nanditse mu gitabo, n'ubundi naho wazankura. Aho wanditse? Niba bafata n'igipurake. Umuhanda ugendamo n'uwo kwa so. Yego ye, uyu muhanda se? Uburyo wumva naho wanditse. Wamaye kasike yanjye ukareka gufatanya n'ibibazo, ukakunyibutsa ukuntu abapolisi Nshaka biba kumenyesha bambabaza. ko urumva iyi kasike ndayiguha ariko ubanje kungarurira, cyangwa se utware amafaranga 5000, ntware kasike yawe, uzagaruke ufite kungarurira, sibyo? Kandi mwanga amahoro ntacyo atwaye. Uri kunyumva? Zana kasike yanjye, jya uvana ibyo bintu aho. Kandi paritse moto nakwereka. Wayiparitse. Nyine kugufatira kasike yanjye habaye iki? Ngarurira amafaranga yawe. Amafaranga se y'ikinye ko njye wanyishyuye inote ya 500, singiye harubwo nakuburanyije, singiye kukugarurira ibihumbi. Warunjyanye he? Ninkuzanye hano. Twavuganye angahe? Twavuganye 700, ko wankatishije ahantu uraninzuramo 1000. Wankozeho mukata angahe? Kuko nakuyeho iki? Wakuyeho iki? Nta soni ngo wakuyeho iki? Wakoraga, wabonaga ari gukora ku mubiri wawe. Nyine ubwo wapaga. Kuki wishimiye umubiri wawe? 500 ntari njye kugira ngo kuko ndi inyangamugayo, njye ntabwo ndi bamotari b'ibisambo. Ngarurira rero. Kukuyabona. Ngarurira nyine. Hari ahantu hose wagiye unkatisha, njye ntabwo mabara. Ngarurira. Njye kugarura amafaranga yawe yuzuye 4500, kandi jya ureba, reba, reba uriya muntu uri kuduteza. Akira nyagwa, ntabwo nzongera kwiba we, wakira nyagwa amafaranga yawe mwana we. So wabonaga uri bugende utazi ngo ndinde, ukumva ko amafaranga yanjye Ntabwo nakureka kuriya. nzongera. Muganga gakondo yakuzaniye umuti ugaruza ibyibwe utiriwe uruha. Si ngombwa kwirirwa ujya ahari, aho uri hose arabikuzanira. Agufasha kumenya niba uwo ukunda agukunda koko cyangwa ataguca inyuma. Agufitiye umuti utuma abagore bakundwa, umuti wirukana ibisambo, umuti ugaruza ibyibwe. Atanga kandi uruhereko n'umuti weza umurima. Atanga umuti ku bakobwa babuze abagabo, umuti uvura inyatsi, umuti wo kwihorera k'umwanzi, umuti w'intsinzi, umuti wongera ubukungu, indwara zananiranye, amarozi y'ubwoko bwose. Ahumanura kandi abantu bahumanyijwe, atsirika amarozi y'ubwoko bwose, ahumanura ibibanza bikagurwa byihuse. Muganga gakondo atanga uruhereko cyangwa umurinzi. Akoresha imbaraga z'abakurambere, akoresha kandi amahembe y'inkorongo. Aragufasha wowe urwara igifu, impyiko, kubura imihango, guca imyeyo, ababuze urubyaro, abashaka uruhereko, abarwaye asima, diyabete, iseru, kubyimba amaguru, kubura imihango n'izindi ndwara zitandukanye. Kandi waba uri mu Rwanda cyangwa se mu mahanga, muganga aragufasha.